hari abakunzi baragishaka batwandikiye bakomeje kutwandikira pe baduha amakuru menshi cyane banadushimira kuba tureba kure bavuga ko iryo twavuze ryatashye bidateye kabiri aho ryateme RBB Rwanda Bridge Builders rimwe Jonathan niwe warihimbye no ziradukoresha cyane ko n'abatwandikira benshi basigaye bakoresha iryo jambo iteme ry'ibikenyeri bitwikiriyeho amashara Jonathan hakaba hari ndetse n'umukunzi waradishaka watwandikiye avuga ati ni ryateme ry'ibikenyeri koko n'uruvu rutabasha kwambukiraho rutaruhamye batwandikiye rwo baduha n'amakuru rwose bimaze igihe bavuga nyine yuko iyo teme ubwaryo nyine ryasenyutse ryashiye ariko rigatwika n'abarigiyeho n'abashatse kuryambukiraho Jonathan makuru nduba tuzagaruka butaye ko sinakuza wenda kugira utuntu dukivuga nko ku munota umwe cyangwa ibiri ijambo ni iryawe. Urakoze Joseph. Ibyiri teme ry'ibikenyeri nibaza ko tuzabiganiraho birambuye mu kiganiro gitaha kubera ko ibyo twagiye tuvuga byose bimaze kugaragara igisigaye ari izina risigaye rihagaze barimo bacagaguraniramo ariko mu by'ukuri kubaka ikintu cyubakiye ku binyoma ku rwango ntabwo gishobora kurama. Nicyo kigaragara ko abanyarwanda mu by'ukuri harimo abajya mu bintu badasobanukiwe bibwira ngo wenda ni ibintu bishaka gushyira hamwe abantu ngo batekereze baganire ariko ntibabanze kureba kure ngo barebe niba ese abantu bagiye kuganira kuri ibyo ngo byo kubaka iteme batabanje kuganira ibibazo byatumye abanyarwanda batandukana mu buryo bumeze uko bumeze uku nguku. Rero ikigaragara mu by'ukuri hari n'abajyamo kuko batazi bibabwira ngo hari icyo bakubaka ariko ababa bari inyuma y'ibyo bintu baba barashinze icyo kintu bafite inyungu zabo zirimo ubusambo zirimo ikinyoma ibyo bubaka bakaba babyubakira ku busa mbega ari nayo mpamvu twise ko ari iteme ry'ibikenyeri ryubakiye munsi y'amashara igihe icyo ari cyo cyose rishobora kwaka umuriro bigakongoka. Muri make rero ibigaragara ni uko hagiye hagaragara ibinyoma byinshi ku buryo nibaza ko n'abarigiyemo benshi batari bazi ibiri inyuma yabyo ababashije kuba intwari bavuyemo abakirimo bagihanyanyaza nibo bari muri izo ntambara z'ibinyoma nyine basaba kubwirwa ukuri kw'ibihagaze inyuma y'iryo teme usanga mu by'ukuri birababaje muri iki gihe tugezemo kubona abantu bacubakisha ibinyoma baza ahantu ibinyoma byagejeje u Rwanda kuva imyaka magana n'amagana bazi neza ahantu ikinyoma ubugome n'ubusahuzi aho bigeze abanyarwanda. Ntabwo muri iki gihe rero waba urwanya ubugome ikinyoma n'ubusahuzi kandi ngo bari byo wubakiraho nawe uvuga ko ari byo urwanya. Muri make nicyo navuga ibindi tuzabitangaza mu kiganiro cyacu gitaha. Urakoze cyane Jonathan akoze kuko tuzabitindaho cyane kuko mu by'ukuri ni ikibazo gikomeye iryo teme riragurumana amashyaka yagerageje kujyayo byarayatiyemo kabiri bimeze nka biryo bya CPC tuzabigeranya n'ibya CPC byo muri 2014 bijya kumera kimwe uretse ko CPC ubanze yaragimaze byibuza amezi 9 iri teme ryo rihiye rinatwitse nta nayo mezi bimaze tuzabigarukaho mu cyumweru gitaha. Nifuzaga ko twakwibutsa abadukurikiye ko ikibazo kijyanye na jenoside no kwibuka ari cyo kibazo gikomeye nyamukuru ari naryo zingiro ry'ibibazo birimo ubugome
ikinyoma n'urwango. Ibyo bintu byananiye Kigali kubera ko Kigali ntiyabishobora. Ikibeshejeho ni jenoside yakorewe abatutsi, uburyo bayikoresha mu busahuzi, mu binyoma, mu rwango, noneho n'uburyo bayikoresha mu gutsikamira abahutu batagize uruhare muri jenoside, ndetse n'abatutsi bazi ukuri ko kw'ibyo bamwe mu gisirikare cya FPR bakoze mu kwica abahutu, ngo ntibavuge baceceke, n'ugerageje kuvuga bakaba bamunyuza muri humwe. Ibyo twaganiriye ubushize by'uru rwango rurimo abangaba barumwe wari umukuru wa Ibuka Dusingize Mungu Jean Pierre, n'uyu ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa Ngarambe, nawe wigeze gutegeka Ibuka. nawe wigeze gutegeka. Noneho hari uwo twibagiwe witwa Nyirinkwaya Jean Paul wo muri Canada, ufite ngo icyitwa Ampage Rwanda, nawe umaze iminsi akora amahano arimo ubugoryi butaza amategeko mu by'ukuri, bibwira ngo ubugoryi Kigali ikoresha nibwo na Canada yakoresha. Ibi rero urwango n'ikinyoma mu nyandiko ye rwose, mu nyandiko y'urwango n'ibinyoma. Ibi rero turashaka kwamagana abantu bari muri opposition bubakiye ku rwango n'ibinyoma, bananiwe no gutera intambwe yo gushyira hamwe ngo bahuze akababaro k'abahutu n'abatutsi n'abatwa babashije kurokoka jenoside yakorewe abatutsi na jenoside yakorewe abahutu, kuko bose bahuye n'ako kababaro. Ngo bafatane mu mugongo, kwibuka si ubumanzi, si ikindi, no gufatana mu mugongo mukarira mukibuka abantu banyu. Nta kindi kintu dukuramo uretse icyo cyo kumarana agahinda no kwishyira mu mwanya wundi. Ibyo rero bikaba byarabananiye. Uyu munsi wa none tukaba tugiye kongera kubibutsa ibyo twavuze mu bihe byashize, twumvikanisha amajwi ya bamwe mu by'ukuri wari utangiriye kuri Garikani mwene data wacu, aho we anavuga rwose yeruye ko abahutu n'abatutsi kwibukira hamwe bidahura, bidafite aho bihuriye, ko bamwe bakwibuka ukwabo abandi bakwibuka ukwabo. Jonathan yareruye ku itariki za 10 z'ukwa 4 2019, arerura rwose arabivuga. Amaze kubivuga noneho bitwika nyine ubwo bufatanye bwo muri P5 nako ntekere na P5 nyine yakomeje kugenda isenuka. Icyo gihe nyine bari bakibeshya ngo ni P5, ariko ubu ngo ntibakibashe no kubeshya biga P4, uretse ko atari na P4, umuntu yari bari na P3 nayo nabyo ntibifashe. Reka turebe ukuntu rero umuntu wakurikiye nyine ntiyatangaje izina yandikiye radiyo Itahuka, ntabwo radiyo Itahuka yigeze itangaza uwo muntu izina rye. Yaranditse yamagana ubwironde, anenga cyane ubwironde bwa Garikani Gasana, ngo butafite aho butandukaniye n'ubwa Paul Kagame n'abandi nkawe. Mu gihe nyine kuri iyo tariki ya 10 z'ukwa 4 2019 Garikani Gasana yaravuze nyine ko abantu batagomba kwihukira hamwe. Nanakosore Garikani kuko ntabwo icyo twibuka, ntabwo twibuka abatwiciye uko baba basa kose, uko baba bari kose. Ntabwo abanyarwanda twibuka abatwiciye, twibuka abo twabuze, twapfushije. Ndagira ngo icyo kintu gisobanuke neza, na Garikani azongera gisubiremo acyumve. Umuntu yibuka abo yabuze, yiciwe, uwabishe uwo ari we wese, uburyo yabishemo, iyo n'indi kesi. Kaya gendarmerie niyo yishe abaturage. Uretse bari kuza kwica abaturage aho ngaho, izo ntagondwa zo muri Kaya gendarmerie hari iwanyu Nyanza usangiye nyine na anishe n'abahutu. Yego, bishe n'abahutu. Uhereye kuri burugumestre uri yahoze yari umuhutu, wari konseye wacu yari umuhutu. Banze gushyira hamwe. Wakwibutsa gato urwo bishe Gisagara, burugumestre Gisagara.
bamwishe nabi, baramuziritse bamukurura ku modoka kuri kamyoneti, bamuzirika imigozi bamukurura mu mabuye. none si ibyo bintu Gasana Gallican kuko mwese muri abanyenyanza ntiyabibonye? wari konseye wacu witwaga Zariya Mpirwa, yarwanye n'intera hamwe afatanije n'abaturage kugeza bamurusha imbaraga. Haje gendarmerie na za Otoburende barahunga, bamufatiye i Butare bamucamwe ibice. Yego, ndeka nkomeze kuko icyo nashakaga kugira ngo ngosoreho Gallican yumve neza ko adakwiye no kuvangura ngo avuge ngo ababishwe ngo n'abaturage ngo ababishwe n'inkotanyi. Ibyo byombi nta hantu bitandukaniye, kuko abaturage bashowe mu bwicanyi na leta yari bayoboye. Abari bagize bamwe mu basirikare, bamwe muri gendarmerie no mu nzego z'umutekano bari bahagarikiwe, bimwe bavuga ngo uhagarikiwe n'ingwaravoma. Babakoresheje ayo makosa yo kwica abaturanyi babo. Igisirikare cy'inkotanyi cyari gifite ubuyobozi bwagombaga kutica abaturage, bwisha abaturage. kandi icyo gisirikare cy'inkotanyi mu by'ukuri ni igisirikare urebye 99% byari abatutsi. Udashobora kwirengagiza icyo kintu ngo uvuge ngo ibyo babibaza inkotanyi, ngo cyangwa ngo abahutu nabo bazashyireho ngo imiryango yabo ngo bajye kwibuka ngo ibyo nabo bazabishyigikira. Yahangaha ni naho namubajije ikibazo ubushize mubaza ntese kuri umunyapolitike ushaka kuba wahindura ibintu mu gihugu, waguha igihugu ukaba perezida, aba bantu bombi ko ari nk'umubyeyi n'abana be, wabigenza ute? Wavuga ngo abatutsi bajye bibuka iki gihe, bibuke jenoside yabakorewe ikozwe n'abahutu, abahutu bibuke jenoside yabakorewe ikozwe n'abatutsi bo mu nkotanyi? Ibyo bintu wabivangura. Muha indi option yo kumubwira ngo nareke politike yibera umututsi, kuko biraruta. Kuko igihe utari wumva mu by'ukuri iki kibazo ngo wishyire mu mwanya wundi, wumva agahinda kundi, uvuga uti bishe ababyeyi banjye, bica abavandimwe banjye, bica ba masenge, bica ba marume, bica ba mama wacu n'abandi n'ababyara banjye. Ubwo ndavuga ku ruhande rw'umututsi. Umuhutu nawe yicaye hari avuga ati bishe ba data, bica ba data wacu, ba mama wacu n'abandi bankomokaho n'umuryango. Abo bantu ako kababaro kabo bombi ugatandukanya, uveba ufite akababaro cyangwa uveba uwabiciye. Ubwo bwicanyi ubishyira ku gipimo kingana iki kugira ngo umwe wumve ko akwiye kugira akababaro karuta kundi, undi kadakwiye cyane, kuko abagakoze badakwiye guhanwa gufatwa nk'uko abandi bafatwa, abicanyi baguye gufatwa. Umwicanyi umutandukanye ute n'undi mwicanyi? Uwiciwe we umutandukanye ute n'uburyo yiciwe n'agahinda ke? Aho jewe niho ngirira ikibazo. Ni nayo mpamvu ndavugaga ngo kwibuka ni ukwa buri munyarwanda wese watewe akababaro no kubura abantu be bishwe mu buryo butandukanye. Abo bantu bakicara bagahura bakarira, bagafatana mu mugongo, buri wese akavuga akababaro kundi akavuga akababaro ke, bagafatana mu mugongo. Ubwo nibwo buryo nge nabonaga kandi n'ubu mbona bukwiye gufasha abanyarwanda mu kwiyunga no kumva ko kwica ari ikintu kibi, ari ikizira, kuvutsa umuntu ubuzima bwe umenya amaraso. Muri make wenda Yozefu naho naba ngarukirije tukaza gukomeza. Urakoze cyane, reka dukomeze kuri icyo kibazo gikomeye cyane cyo kwibuka ni ukuvuga ko ari uba wibuka nyine abawe mbere ya byose, abawe. Ariko iyo umaze no kubibuka hari no kubashakira ubutabera. Kubashakira ubutabera rero nawe kubwishakira ni ugushaka kwakuri ku cyabishe, none bityo ukamenya babishe. Ibyo byose rero babona mu by'ukuri baba bavuga amagambo abo ngabo batanajya imuzi ikibazo. Iyo bavuze mapping report, Kayumba aza ku murongo w'imbere na Kagame, ntabwo
bashobora kubaza byibuze Kayumba n'impamvu anagaragara muri izo raporo zose ko ubwo bwicanyi bwose ari we wagiye abukora. Ntabwo bishoboka. Noneho wakwibaza utese iyi kubana mu kinyoma cyane cyane kigendera cyane no ku maraso yamenetse y'abanyarwanda, aba bantu bazubaka igihugu gute? Ese biyopoza iki kuri Kagame, ko Kagame nawe ikinyoma rishisha ari iki kinyoma cyane ndetse anashingiye ku maraso y'abanyarwanda yamenetse, akaba yo yubakiraho inkingi y'ubutegetsi bwe, akabigira n'intwaro yo kurashisha umuhutu wese uvuze ko yakorewe jenoside, ndetse n'umututsi yewe uvuze ko FPR Inkotanyi yishe, icyo gihe ajya mu mubare w'abapfobya jenoside, cyangwa se akaba ari umujura bakashaka ibyaha bamugerekaho. Itandukaniro rizabirihe hagati y'abarwanya leta n'abiyopoza kuri yo barwanya iyo leta? Aba bantu bafite urwango n'imungu y'ikinyoma y'abasagutse bashobora bate guhindura amateka y'igihugu no guhindura ubutegetsi bubi bw'ubwicanyi bushingiye ku kinyoma n'ubusahuzi n'ubugizi bwa nabi, ubutegetsi buyobowe na Kagame n'ako gaco k'abasirikare n'abategetsi bafatanije? Babihinduza iki bubakishije ikinyoma n'urwango? Ese bafite igihe kingana iki, imyaka ingana iki kugira ngo barekure urwango n'ikinyoma babashe kunga abanyarwanda no gushyira hamwe? Ese niba barananiwe kwibukira hamwe no kunga abanyarwanda hanze mu gihugu ko ariho hari miliyoni 12, bazabishoboza iki? Bazabisobanurira abanyarwanda ibi byose tuvuga? Bazajya kuri radiyo babisobanure? Ni radiyo yacu twabasigiye, barayifite, radiyo itahuka. Azajyaho condo uwo nguwo asobanure n'igituma bahetse umwicanyi ruharwa, bakoresha ikinyoma, bagifite n'urwango. Tuzanagarukaho mu by'ukuri urwango rushingiye ku kwanga abatutsi no kumva ko ibibazo bagiye bagira kuri we nta kintu bimutwaye, uretse ko atari n'urwango afitiye abatutsi gusa, ko n'abahutu ntabakunda. Niba avuga ko Habyarimana yari mwiza, yari imfura, abo yishe ntacyo byari bitwaye, kandi ko Habyarimana abo yishe benshi abo yabanjirijeho ari abahutu, yumva ntacyo bitwaye. Mu by'ukuri ikibazo ni ukuba atamuha umwanya ngo nawe yicare muri ubwo butegetsi bw'amaraso abashe kugira nawe ibyo asaruramo. Nkaba narangiza nsaba abanyarwanda gutekereza neza, bakava mu rwango, bakava mu kinyoma, bakava mu bugome, bagatekereza ku kintu cyakunga abanyarwanda, cyane cyane ko amateka yacu ari amateka mabi, yabayemo ubwicanyi butangaje bwakoze mu moko yose, busiga imfubyi, busiga abapfakazi, busiga ibimuga, busiga abandi babaye abasazi. Uburyo dukwiye gushaka umuti wavura abo bantu bose muri rusange, bugacyura impunzi mu mahoro, noneho u Rwanda rugatekana ku buryo abanyarwanda biyumva mu mwuka w'Imana n'imbaraga zishobora kubafasha kubana hamwe. Amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe. Murakoze. Nshuti mwari muduteze amatwi, cyari ikiganiro imungu y'ikinyoma n'urwango muri politike nyarwanda, igice cya 3, igice cya 4 tuzakibagezaho ubutaha nk'uko twabasezeranije, tureba rya teme ry'ibikenyeri, ikindi kinyoma gikomeye cyane cya rya teme ry'ibikenyeri ritwikirije amashara, ryagurumanye rikarohama ndetse rikaba riruha mu by'ukuri n'abagerageze kunyura kuri iryo teme nk'uko twari twarabihanuye. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera.